Medi, nzanira ako kamami. Ubundi igihe uba wahereye muri telefone, muri televiziyo, nawe rwose urakabije. Wabyihaye, ntabwo bireba, ntabwo uzi iyo kaba, ntabwo uzi utuntu twiza nibereyemo hano, nta nubwo uzi akamuvi kari kuri telefone. Ubundi igihe nakoreye ntabwo ngenda uha nawe bikora. Narakumenyereye wowe, kaze nihe n'ubundi nabikoze kare, ariko daddy nazo ndabimubwira ako gasuzuguro kawe. Gihe nyine ubundi se ntiwabirebaga, uba ushaka kundushya gusa no kungora, uba umvangira utuma nirebera agafilimi kanjye neza. Ahubwo rero mfite ikintu nendaga kukubwira. Njyewe mfite umuhungu dukundana, ahubwo nureba nabi ndaza kugutanga kandi ari wo mukuru, urambabaza wowe. Ni ikintu aho ngaho, umuhungu? Ehe, ni mwiza shawe, ahubwo nudacunga neza urasigara muri uru rugo wenyine kandi ari we mukuru. Ariko iyo uvuga abasore, umusore Umusore. Iyo uvuga abasore uransetse. We wanjye n'umumenyere ntahuriye n'ibi birara byose uri kubona. Wowe ubundi se uba urabona umusore uzagushaka utanakora, wirwa muri ibi, muri telefoni, muri televiziyo? Tunagurira iyo amafaranga ujya ubona vuba mfite ni wowe uba wayampaye, na ka kajipo mperuka kugura warakabonye keza, niwe wakanguriye. Niba kakuguriye? Ehe. Ndagukunda ariko buriya. Ngiye kukwereka n'amafoto. Ndaje nyereke ikarita bikora. Ariko rwose ubonye bihiye, uraje uraruye, wari wanze kuza. Umuntu arateka ukaza urya. Mpereza hano ntarya gusa, nta n'isoni, ntabwo urarya, urarya ari uko dadaje. Ahubwo niwe ndi burege, ni gute se warya wenyine ngo ni uko wateka? Urarya se wakoze? Ntabwo wigeze ukora, ntugomba no kurya. Sha, ibyo se ni ibiki? Ndaza kurya. Ni Ugomba gute se kurya warya undeba kuko utazi gukora. wenyine? Ureba. Urakozamo ibyo bitoki byawe ubwo byakarabye? Ni gute se warya wenyine njya kukureba? Urya se wakoze n'ibyo bitoki, mu cyo uzi ni umwanda None gusa se harya no wakoze kujya muri gusa? Ese uri kurisha amafurusheti n'ibiyiko? Dada, uyu mukobwa ntabwo uzi ibintu yigize. Ibiki se kandi ko nawe ndeba uzanye ibintu by'ubusambo? Rata daddy, reba ukuntu yanze ko nirira. Ako, simba nahashye. Dada, uyu mukobwa yirirwa muri televiziyo no muri telefone, namubwira ngo anzane n'akamami akabyanga. Njye Uzi se ibintu ntabwo mba yirirwamo? nakoropa. None se reka ariko nk'ubu ngo muzubaka zizaba zimeze zite? Mumbarize nawe, umukobwa ngo ndebera nk'ikinyabupfura. None se ntabwo wanyatse ikiyiko? Ubwo izo ntoki Yigeze zakarabye? akaraba n'intoki? Muhereze. Zana. Dada, uyu mukobwa Zana. udakanya. Pa. Akira murye kandi, cyangwa birye nawe ujye kwiyarurira ibyawe, genda. Ariko Haguruka. ababyaruye. Haguruka nawe, ikibazo cyawe ndagikemura uretse. Idakorera n'amasuku twayimukiramo imeze itya. Ariko uzi kwirya inzu nziza gutya, amasuku si byo ko biza nyuma, icya mbere ni uko yuzuye. Eh, sisi, cyagiye ugiye nakweretse amafoto, ngaho reba. Simboga. Uyu niwe chéri wawe? Ni wenyine. None Mu se buhe ubaye buryo? Mu buhe buryo? Mu buhe buryo se nyine si uwanjye? Ndebe neza, ndebe. Neza utamutwara. Ese ubaye iki? Ariko zana hano ndebe neza. Uyu ni we sheri wawe? Ni wenyine, nasa ntabwo uri kumera neza. Ariko uzi ko wabyibagiwe? Uyu muhungu tumaranye imyaka 3. Nimba ufite amahoro, niba ushaka amahoro, umwihorere umwibagirwe. Uyu ni we sheri wanjye, wa wundi nakubwiraga, ntumuzi? Gute mwibagiwe ngo ni sheri wawe? Biki? Mereza na telefone yanjye, mereza, mereza.